Wambaye izina ry'urukundo. Ndagusanga mwami w'umutima wanjye, musore niringiye ntacyo unganya. Muri benshi nabonye ntawe muhwanye, ndakubona nkumvise irakeye. Naratashye ntega amatwi ijuru mu mutuzo w'ijoro rituje nk'amahoro, nsubiza amaso inyuma ndibuka uko wambwiye ko uri uwo nahisemo. Njya nibuka uko wabanje kunganiriza, ka kajisho gahisha inzozi nyinshi, mu ijwi ryawe ryambereye nk'amazi asuma, ryatwaye umutima mu mahoro yaryo. Waranyitegereje ubona icyihishe atari isura cyangwa uburanga, ahubwo umutima ubarizwa mu mutuzo wifitemo inkuru nyinshi z'urukundo abandi batazi. Urukundo rugwiro wanjye, abandi bangabiye irungu, wowe wangabiye icyizere n'umutuzo. Mbese sinari nzi ko urukundo rusaba ubwitonzi, kugeza ubwo wambereye igisubizo cy'amasengesho. Ndagushimira ko wampisemo mu gihe benshi batabonaga agaciro nkwiriye. Wowe waranyegereye, umutima urakubwira ati: "Nguriya nguciriye amarenga, nguriya uwo wategereje imyaka, ukarara amajoro winginga batakumva, dore igisubizo cyawe ni iki." Uhitamo kuba umutemeri utwikira inkovu zanjye. Ndagushimira wambereye inkingi y'ibyishimo byanjye, wanyeretse ko gukundwa atari amagambo gusa, ahubwo ari ibikorwa bikwiriye. Uko nkubonamo urumuri rw'ibihe byose, ubu ndanyuzwe. Mu nzira zose twanyuzemo z'ibigunda, wowe wambereye nk'ibuye ritanyeganyega, urambabarira aho abandi banciraga urubanza. Wambereye nk'amahoro abandi bambera igitutu. Ndagushimira urukundo rwawe ntabona ahandi, uri igisobanuro cy'ukuri mu rukundo. Ndakuririmbira mu ijwi rimwe gusa: warakoze, kuko urukundo wanyeretse ntacyo naronganya. Ubuzima burahinduka, ariko urukundo rwawe ntiruhinduka, ruhora nk'uko izuba rimurika, rwuzuye ukuri nk'ururabo rw'iroza. Ijoro ryose ndagutekereza, nkandika imigemo mu mutima, bugacya nkandika igitabo. Uwanjye wambaye urukundo, mu mutima wuzuye urugwiro, imisaya myiza itatse umutuzo, umutima wuzuye amahoro. Nambaye umwambaro mwiza w'urukundo rwawe, ndanyuzwe rwose. Rukundo, wambaye izina ry'urukundo.